Ashimwe cyane inshuti bavandimwe, turabasuhuje. Imana ibahe umugisha. Ashimwe cyane inshuti bavandimwe, dushima Imana iduhaye aya mahirwe yo kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Hari nk'uko twari twabisengeye kandi uko twari twabibonye, gahunda yari uyu munsi saa 2, none bahaye ikaze muri ibi byigisho. Imana ibahe umugisha. Tumaze iminsi 2 twiga, uyu munsi tugeze ku munsi wa 3, aho turimo turiga igitabo cyiza, igitabo twabwiwe ko ari igitabo kitureba kandi ari igitabo umuntu wese namara kugisobanukirwa kizatuma afata icyemezo cye giheruka, igitabo cya Matayo 24. Tumaze kubonamo bike by'ingenzi, uretse ko ntaho turageza urugendo rwacu, turacyafite ibyumweru 2, nabwo ntabwo tuzaba tukirangije ngo mvuge ngo tugishyizeho akadomo, ariko uko biri mu byigisho 2 ntacyo turabona ugereranyije n'iby'Imana duteguriye. Rero ndashima Imana cyane yuko tugeze kuri uyu munsi wa 3, tugiye kwiga icyigisho cyiza cyane. Nizeratekanya yuko Imana iri butuyobore nk'uko yatuyobeye no minsi yatambutse. Munyemere mbere yuko twiga, tubanze twiragize Imana maze dusenge. Mana yacu, turagushimiye cyane, izina ryawe rikiranuka rihabwe icyubahiro. Twishyira amaboko mu biganza byawe muri kano kanya kugira ngo tuyoborwe nawe. Tugiye kwiga ijambo ryawe, tugiye kwiga ibintu bikomeye. Turakwinjiza kugira ngo Umwuka Wera atuyobore, turinde kwiyobora, tugiye kuyoborwa nawe. Kandi ubwo turi abantu batandukanye, tukaba dufite imyumvire itandukanye, tukaba kugendana nawe kwacu kuri ku rwego rutandukanye, buri wese ku rwego ariho, ndakwinjiza kugira ngo afashwe n'iki cyigisho. Ugire aho umuvana aho umugeza, kandi ugire ibyemezo umufatisha byo kugira ngo akwiyegure kuruta ikindi gihe. Dusabye Imana data mu izina rya Yesu. Amen. Nimugoroba twabonye icyigisho cyiza cyatubwiraga n'ubundi ku bijyanye n'insanganyamatsiko turimo turigaho. Tugiye kuganira uyu munsi ko mwabonye ku bintu byabanjirije icyitwa ikizira cy'umurimbuzi. Abantu benshi ndabizi ko bamaze kumbaza n'ibibazo byinshi kugeza ubu ngubu, batese ikizira cy'umurimbuzi ni ikihe? Ikizira cy'umurimbuzi cyamaze kugera ahera, cyangwa se ahera kigomba kugera ni hehe? Abantu bafite ibibazo byinshi, ariko nk'uko nabibabwiye, mureke kubwo gusenga, Imana izadusobanurira. Imana yateguriye amateraniro, kandi ndabizi neza nta gushidikanya, Imana izabitegura, Imana izadusobanurira. Ntimugire ubwoba, mfite icyizere yuko umuntu wese akurikira ibyigisho kuva ku cyigisho cya mbere kugeza ku cya nyuma, ibyo Imana yaduteguriye azasobanukirwa ndetse n'ibirutaho, kuko Imana irifuza kudukiza, Imana irifuza kudusobanurira ijambo ryayo kuruta uko twebwe tubishaka. Ndifuza gato gutanga iri tangazo mbere, kuko nk'uko mubizi, hari wenda bakurikirana kuri Facebook, mujya mubibona yuko si uyu murimo kuri YouTube gusa, hari n'ahandi dukora umurimo. Hari ahantu Imana yaduhaye uburyo, hari ibitaro twigishaho. Rero ejo hari abantu bazagenda, bansabye rwose bati uzaze dusengane. Ntabwo twifuza kuzagenda tudasenganye, kandi amasaha abaganga bamaze kugendera, barifuza ko twazagirana icyigisho kirambuye, kuko bamwe muri bo bafashe n'icyemezo cyo kuzabatizwa. Rero ejo ntabwo amasaha tuzagendera ku masaha dusanzwe tumenyereye saa 2 zo mu Rwanda, ahubwo tuzigiza imbere gato kugira ngo n'iryo vugabutumwa ry'abo bantu tubashe kurikora kugira ngo rigende neza. Mu byihanganire kubw'iyo mpinduka yabonetsemo, ariko n'ubundi icyigisho cyo kukiga tuzakiga, nubwo tuzakiga ku masaha ya mbere gato y'amasaha dusanzwe tumenyereye. Tuganira rero ku cyigisho kitubwira ibyabanjirije ikizira cy'umurimbuzi. Mu cyigisho cyatambutse ejo nimugoroba, twabonye uburyo Yerusalemu yagiye irimbuka, yaba ari ubwa mbere mu mwaka 586 mbere ya Kristo,
ndetse yaba n'umwaka irarimbuka bwa kabiri muri 70 irimbuwe na Titusi, twabonyemo ibintu bihura cyane. Twabonyemo ko iteka mbere y'uko Yerusalemu irimburwa hari ibintu nka bitatu bihurirwaho. Icyambere nuko ubwiza bw'Imana bubanza bukavanwa ku rusengero, maze abantu b'Imana bagashyirwaho ikimenyetso, abatarabimana karubagerwaho n'icyo kintu cyitwa kurimbuka gukomeye. Twabibonye ibyo ngibyo mu mwaka 586 yuko ariko byagenze, kandi mu mwaka 70 nako byaje kugenda, kuko mu kino cyigisho tugiye kwibanda aho ngaho cyane. Gusa ikindi kintu cya kabiri twabonye kijya kibaho nuko uretse kuba ubwiza bw'Imana buva ku rusengero, ahubwo nuko n'abahanuzi b'ibinyoma benshi baraduka kandi bava mu bwoko bw'Imana, bakaza kunyuranya n'iby'ijambo ry'Imana ryavuze, kugira ngo bizeze abantu amahoro, bizeze abantu yuko uburinzi bw'Imana bukibariho, kandi nyamara uburinzi bw'Imana bwamaze kuva kuri iryo shyanga cyangwa se kuri ubwo bwoko. Abantu b'ibinyoma ntabwo ari abaturuka hanze ya Isiraheli, ahubwo ni abaturuka mu bwoko bw'Imana, mu bwoko bwatoranyijwe. Icyo ni ikintu cya kabiri twabonye, kandi ibyo bintu ni ibintu by'ingenzi cyane, kuko turakomeza kuza kubireba uko tujya mu byigisho, uko twigira imbere. Ubu ngubu rero tugiye kureba kurimburwa kwa Yerusalemu kwabaye ku nshuro ya kabiri mu mwaka wa 70, kuko muri kino gihe cyacu ni inshuro ya gatatu. Ntabwo twajya ku nshuro ya gatatu tutarareba ku nshuro ya kabiri ubwo ku nshuro ya kabiri byagenze. Ntabwo twasobanukirwa neza rero iby'iki kizira cy'umurimbuzi tutabanje kumenya ibihe cyangwa se ibyo Yesu yari yaravuze byagombaga kubanziriza iki kizira cy'umurimbuzi kiboneka muri Matayo 24:15. Tugiye kubanza turebe ibyabanjirije ikizira cy'umurimbuzi, asigaye icyisho cyacu turasa n'abagifungiye neza ku cyitwa ikizira cy'umurimbuzi, kugira ngo tuzagisubukure amakuru yose y'ibanze twamaze kuyasobanukirwa, twamaze kumenya fondasiyo neza, twahereye hasi, kuko ni byiza ko twayibonye, ni byiza guhera ibintu byose hasi. Muri Matayo 25 umurongo wa Matayo 24 turasoma ku murongo wa 5, tumanuke tugeze ku murongo wa 8, turaza kureba ibintu bidasanzwe byabaye bibanziriza ikizira cy'umurimbuzi Yesu yavuze muri Matayo 24 ku murongo wa 15. Munyemerere bumbure Bibiliya zanyu tujyane muri Matayo 24, turasoma dore ku murongo wa 5 tugeze ku murongo wa 8, turebe ibi bihe, ibi bimenyetso Yesu Kristo yari yarahanuye byagombaga kubanziriza icyitwa ikizira cy'umurimbuzi. Matayo 24 umurongo wa 5 haranditsemo: kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo. Ndabinginze ibintu muze kubyandika, kubera yuko ni ingenzi cyane, kandi nitubirebera mu gihe natwe turimo turaza gusanga neza yuko ibintu biro birasohora muri kino gihe cyacu. Icyo nicyo kintu cya mbere cyagomba kubaho. Benshi bagomba kuza biyita izina rya Kristo bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. 8, muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, mwinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. 2, intambara n'impuha z'intambara. 3, ishyanga rizatera irindi shyanga, cyangwa se cyitwa civil war, intambara ibera mu gihugu. Intambara n'impuha z'intambara ni hanze hagati y'ibihugu n'ibindi, ariko icyitwa ishyanga rigomba gutera irindi shyanga ni civil war, ni intambara hagati y'abaturage zibera imbere mu gihugu. Hazabaho inzara, ibishyitsi n'ibyorezo hamwe na hamwe, nk'uko twabibonye mu cyiciro ubwo twatangiraga. Umurongo wa 8, ariko ibyo byose bizaba ari itangiro ryo kuramuka. Reka tube tugarukiye ahangaha, nubwo nyuma yaho turi buze gusubukura tukareba ibindi bintu byabanjirije iki cyitwa ikizira cy'umurimbuzi, kuko abenshi murifuza gusobanukirwa ikizira cy'umurimbuzi, ariko ntabwo twahita twirukira ku kizira cy'umurimbuzi tutaramenya ibyakibanjirije, kuko ibyakibanjirije ni ibintu byiza cyane. Ntabwo Yesu yarananiwe guhita yiruka agatubwira ikizira cy'umurimbuzi, kuko yarazi ko kizakangura abantu cyangwa kizatera abantu amatsiko. Ahubwo ibyakibanjirije ni ingenzi cyane, yuko nabyo tugenza gute tubyiga tukabisobanukirwa. Mu gitabo cyiza, mu gitabo cyitwa Uwifuzwa byose, tugiye kugenzura buri kintu intambwe ku ntambwe, dusobanukirwe ngo buri kintu cyabanjirije ikizira cy'umurimbuzi cyashushanyaga iki, cyangwa byari ngombwa yuko kiboneka. Mu gitabo cyitwa Uwifuzwa byose tugiye guhera kuri iki kintu Kristo yavuze cyitwa abiyita Kristo, baboneka hano ku murongo wa 5, ko benshi bazaza bita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 36, munyemerere tuhasome
tuhabona umugabo witwaga Teyuda waje yita Kristo. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice cya 5 umurongo wa 36 handitse ngo iki? Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 36 haranditse ngo ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 36 haranditse ngo yamwahageze twajyana. Haranditse ngo muzi yuko mu minsi yashize Teyuda yahagurutse avuga yuko ari umuntu ukomeye, nuko abantu 400 baramukurikira. Bucye yaricwa, abamwumviraga bose baratatana bahinduka ubusa. 37 hanyuma ye mu minsi yo kwandikwa haduka umunyagare witwaga Yuda, agomesha abantu benshi baramukurikira, nawe aricwa, n'abamwumviraga bose bagenza gute? Baratatana. Ijambo ry'Imana ritwereka yuko hari abantu bagiye baduka, kandi abo bantu bagiye bayobya abantu ndetse bakagira abantu benshi cyane babakurikira, kuko babaga bazi yuko abo bantu aribo bari mu mwanya wa Kristo. Muri kino gitabo no muri Ibyakozwe mu gice cya 8 umurongo wa 9 n'uwa 10 batubwira none amagambo y'umuntu wari waregaruye abantu benshi witwaga Simoni w'umukonikoni cyangwa se Simoni Magusi. Mu gitabo cy'Ibyakozwe mu gice cya 8 umurongo wa 9 kugeza ku wa 10 haranditsemo hariho umuntu w'umukonikoni witwaga Simoni wabaga muri umudugudu agatangaza ubwoko bw'abasamariya akiyita ukomeye. Baramwumvaga, bamwitayeho bose, abakomeye n'aboroheje bati uyu muntu niwe mbaraga y'Imana yitwa ikomeye. Murumva yuko aba bantu bagendaga bigarura imitima y'abantu kugeza ubwo bafata amatitre cyangwa se amazina ya Yesu Kristo. Mu gitabo cy'Ibivuze byose kuri page icyigisho cya 69 cyitwa ku musozi wa Elayo cyangwa ku musozi w'Imyelayo, kuri page 426 paragraph ya 4 handitsemo hazaduka ba Mesiya benshi b'ibinyoma biyitiriye gukora ibitangaza, kandi bazavuga igihe cyo gucungurwa kw'Abayahudi kigeze. Abo bazayobya benshi. Amagambo ya Kristo yarasohoye. Hagati y'urupfu rwe no guterwa kwa Yerusalemu, murebe ibihe tugiye kugenzura. Hagati y'urupfu rwa Kristo no guterwa kwa Yerusalemu, ni ukuvuga ngo Kristo amaze kwicwa asubiye mu ijuru, hagati ye no kurimburwa kwa Yerusalemu hari ibintu byabaye. Baranditsemo ba Mesiya benshi b'ibinyoma baradutse. Icyakora ayo magambo yabwiwe n'abariho mu bihe biheruka by'isi. Kuyobya kwabayeho mbere yo kurimbuka kwa Yerusalemu kwakomeje kuba mu bihe byakurikiye kandi kuzongera kubaho. Murumva yuko ibihe biri hagati ya Kristo no kurimburwa kwa Yerusalemu bifite icyo bitwigisha nge namwe abari muri kino gihe kigenza gutekererwa, kuko baratubwiye ngo ubwo hadutse benshi bitaga ba Kristo, niko no muri kino gihe azagenza gute? Hazaduka abantu benshi biyita Kristo. Mureke turebe gato ku bantu b'abanyamateka bagiye bandika kuri ibyo bihe byabayeho hagati yo kwicwa no kuzuka kwa Kristo ndetse no gusenyuka no kurimburwa kwa Yerusalemu mwaka wa 70. Umwe mu banyamateka bazwi cyane ni umunyamateka witwa Flavius Josephus. Ni umunyamateka w'Umuyahudi wavutse mu mwaka wa 37 nyuma ya Kristo. Yanditse igitabo cyagiye kitabwaho cyane ku bantu bakunda gusoma igitabo cyitwa Bible Commentary. Muzabona yuko uyu munyamateka yagiye agarukwaho cyane, yitwa Flavius Josephus. Yanditse mu gitabo cyitwa Antiquities of Jews, cyangwa se mu gitabo yaranditse ngo byagiye bibaho kenshi abashukanyi n'ababeshyi bagiye bahamagarira abantu kubakurikira ibimenyetso n'ibitangaza by'ukuri bihwanye n'umugambi w'Imana. Abashukanyi bavuga ko bahumekewe bazanaga impinduka zidasanzwe, bayoboraga abantu ibihumbi byinshi mu kwitwara nk'abasazi, maze bakayobora abantu mu butayu babizeza ko ariho Imana irubahera kugenza gute? Ukubabarirwa. Iri jambo ryitwa kwaherirwa kubabarirwa ndifuza ko turitundaho gato cyane. Aba bantu bagiye baduka hehe? Batubwira ko bagiye baduka mu bwoko bw'Imana, barangiza bakabeshya aba bantu bababwira yuko ahari ahantu bashobora kujya bakabasengera bakababarirwa. Ese ibi bintu biriho muri kino gihe cyacu cyangwa ntabwo biriho? Haba hari abantu bitwa ko ari abantu b'Imana bagaragara yuko bafite imbaraga y'Imana, bafite position bamaze kwishyiramo kugeza ubwo bigarura imitima y'abantu, kugeza ubwo bafata abantu bakabajyana ahantu runaka bababwira bati nimujya ahangaha muzababarirwa, nimujya ahangaha muzahabonera ibitangaza by'Imana. Ndetse baratubwiye ngo bageze ubwo bahindura abantu nk'abasazi. Ibintu biriho cyangwa ntabwo biriho? Ibintu uyu munsi biriho mu bihugu byose. Wowe ukuri iki cyigisho urimo nugenzura uraza gusanga neza yuko ibi bintu birimo.
hari umwe mu bapasitori b'itoro ryacu wigeze arwaza umwe mu bantu b'umuryango we. Ibintu babwira ni ibintu by'ukuri, ntabwo ari inkuru mbarirano. Noneho n'umupasitori w'itoro ryacu ndetse ntabwo ari umuntu woroheje. Arangije afata uwo muntu mu bantu yari arwaje, ajya kumusengesha mu madini ya Giprotestant, ajya kumusengesha ndetse rwose ngire ngo yabonye bitashoboka ko mu bwoko bw'Imana amusengera ngo akire, ajya kumusengesha mu bantu bayobowe n'imyuka. Kandi ijambo ry'Imana rifite ikintu ryavuze ku bantu bafite imbaraga nk'izo ngizo. Ntabwo ari uwo mupasitori wacu gusa, murabona ko muri kino gihe hari abantu bakora ibintu bimeze nko gutwara abantu nk'abasazi. Bamwe banywesha abantu amazi adasanzwe, abandi bababwira abantu ngo barye inzoka, abandi babwira abantu ngo banywe imiti runaka, abandi babwira abantu ngo barye ibyatsi, wenda mujye mubona muri South Africa n'ahandi. Murabona ko muri kino gihe cyacu ubu buhanuzi nabwo burimo buragenda busohora, kuko abantu barimo baragenda bagirwa nk'iki, barimo baragenda bagirwa nk'abasazi. N'ubundi muri icyo gitabo cyitwa Antiquities of Jews yarakomeje arandika ngo Yudeya ibintu byarushaho kuba bibi cyane, kuko igihugu cyari cyibasiwe n'amatsinda menshi y'abigisha bagendaga bayobya abantu benshi. Muri kino gihe hari inyigisho zirimo zirayobya abantu, yego cyangwa oya, cyane rwose. Muri kino gihe abantu baragenda bayobywa. Reka babwire, Imana irimo iratanga imiburo ikoresheje inyanja, Imana iratanga imiburo ikoresheje imyuzure, Imana iratanga imiburo ikoresheje ibiza, nk'uko ayo magambo tuyafite mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Ariko biratangaje kubona abitwa ko bayoboye umurimo w'Imana, bamwe muri bo bakaba baranerejwe n'uyu murimo bagahinduka bagabura, ariko bakaba bagenda bagakoresha ibitangazamakuru ndetse bagahagarara ku ruhimbi rw'Imana, bagasa nabo bajya gucecekesha iryo jwi ry'Imana nubwo nta mubwiriza wabwiriza. Imana yo mu bitabo dufite ivuga yuko izakoresha ijwi ryo gukangura imitima y'abantu ikoresheje ibi natural disasters, mu Kinyarwanda ni ikoresheje ibiza. Imana izakoresha ibiza nko kugira ngo igere ku mitima y'abantu. Ariko biratangaje kubona abantu bayoboye umurimo w'Imana bagenda bagacecekesha iryo jwi ry'Imana, bakabwira abantu bati oya nimuhumure, nta kibazo na kimwe kiriho, nta kibazo na kimwe genje gute, nta kibazo na kimwe kiriho. Uyu munyamateka aratubwira yuko Yudeya ibintu byarushijeho kuba bibi cyane, kuko mu matsinda y'abantu barushijeho kwaduka, hadutse amatsinda menshi y'abantu barimo baragenda bayobya abantu b'Imana. Ese muri kino gihe hari amatsinda arimo aragenda ayobya abantu b'Imana? Cyane rwose. Gusenyera amatsinda nta cyaha kirimo, ndetse yewe n'ijambo ry'Imana dufite mu bihamya, dufite hamwe birenze kimwe bigaragaza yuko umurimo uzarangira amatsinda, nubwo bamwe bafata ibyo bimwe bakabikoresha nabi, ariko kuba abantu basenyera amatsinda nta cyaha kirimo. Kuba abantu bajya mu itsinda runaka bakayihasenya nta cyaha kirimo, ndetse n'itoro ryacu ko ryubakiye ku matsinda. Ariko amatsinda mu bihe biheruka, Satani amatsinda amwe n'amwe, si yose, Satani azayakoresha kugira ngo ayobye abantu b'Imana, kandi abantu benshi barimo baragenda bayobywa na bugingo n'ubu. Reka tugenzure ikimenyetso cya kabiri cyabayeho mu ijambo ry'Imana ko twebonye mbere y'uko ikizira cy'umurimbuzi kibaho. Hari ikintu cya kabiri cyabayeho twagisomye, batubwiye ngo hagombaga kubaho intambara n'impuha z'intambara. Intambara n'impuha z'intambara ntabwo ari iz'imbere mu gihugu, ahubwo hanze y'igihugu, donc hagati y'igihugu cy'Abisirayeli n'ibindi. Wenda bamwe muri mwe murabizi, Yesu Kristo yavutse mu gihe cyitwaga Pax Romana, cyangwa se igihe cy'amahoro y'Abaromani. Abanyamateka b'Abaromani bavuga yuko mu mwaka wa 17 nyuma ya Kristo, donc Kristo amaze kuvukira mu isi, ku gihe cy'umwami witwa Augustus, kugeza mu mwaka wa 37 nyuma ya Kristo, mu gihe umwami Nero yarayoboye, nta mahoro yigeze abaho. Abisirayeli bagiye, donc Abaroma bagiye bakora ishoboka byose kugira ngo bagarure amahoro, ariko amahoro ntabwo yigeze agenza gute, ntabwo yigeze aboneka amahoro arambye. Hakomeje kubaho intambara za hato na hato. Mu gitabo cyitwa Ubifuzwe byose, kuri page ku cyiciro 67 page 127 aranditse ngo mbere yo kurimbuka kwa Yerusalemu abantu barwaniye ubutegetsi, abami b'abami barishwe, kandi ibikomangoma byarishwe, habayeho intambara ndetse n'impuha z'intambara. Abanyamateka bagaragaza yuko Abisirayeli bagiye barwana intambara zitandukanye. Yerusalemu mbere yuko irimburwa yagize intambara hagati y'Abasamariya, Abanya-Alexandria, Abanyasiriya, ndetse haburaga imyaka mike cyane ngo Yerusalemu isenywe. Abisirayeli bagiye bagirana intambara n'amahanga yari abakikije n'ibihugu byari bazengurutse. Mubona neza yuko ubu buhanuzi bwasohoye buvuga iby'intambara n'impuha z'intambara bwari bwarahanuwe, bwageze igihe burasohora. Inshuti z'Imana, ntabwo ijambo ry'Imana ryabeshye.
mwibaze neza namwe mwaka 37 Yerusalemu iribuze gusenywa mu mwaka 70, hakaba hari intambara hagati y'Abisirayeli ndetse n'amahanga cyangwa n'ibihugu byari bazengurutse. Undi munyamateka w'umuromani witwa Tacitus yabayeho mu mwaka wa 55 nyuma ya Kristo, donc Yesu amaze kuvukira mu isi ukageza mu mwaka wa 117, yanditse amagambo atangaje. Tacitus yaranditse ngo amateka ninjiyemo ni amateka y'igihe cy'akaduruvaje, uguhangana mu ntambara, imyivumbagatanyo mu baturage, ukubura kw'amahoro, abami bane bicishijwe inkota, habayeho intambara 3 zitangijwe n'abaturage imbere mu gihugu, ndetse habayeho intambara hagati y'ibihugu n'ibihugu by'ibituranyi, ndetse kenshi na kenshi hari igihe izi ntambara zaberaga icyarimwe. Donc intambara y'abaturage b'imbere mu gihugu ikabaho, hari n'intambara irimo iraba ihangayikishije ibihugu by'ibituranyi n'Abisirayeli. Joseph Aswa yavuze amagambo atangaje, yavuze ko intambara zakomeje kubaho kugeza ku rupfu rwa Nero. Bantu b'Imana, murabona ukuntu Matayo 24:5 gukomeza kumanuka yagiye isohora neza buri kintu kimwe kivaho ikindi kijyaho, biganisha ku cyitwa ikizira cy'umurimbuzi, cyari sinye ya nyuma, cyari ikimenyetso giheruka cyagomba kubwirira ubwoko bw'Imana kugira ngo ufate icyemezo giheruka, kugira ngo bakize ubugingo bwabo. Natwe tutize ibi neza twagira ngo koko nk'uko tubwirwa rimwe na rimwe ngo ntago turi mu bihe biheruka, twagira ngo ntago turi mu bihe biheruka. Umugambi w'ibyigisho ntabwo ari kugira ngo wenda ngo tubibure ibigenda bibibwa n'abigisha bamwe na bamwe, aho umugambi w'ibyigisho ni ugukiriza Kristo imitima, ni ukugira ngo umuntu wese afate icyemezo cyo kugira ngo agarukire Kristo bigishoboka, kubera ko Abisirayeli iyo baza kurikirana neza iby'ubuhanuzi bakabwiga neza, bagomba kuba barakije ubugingo bwabo. Nshuti bavandimwe, natwe muri kino gihe niko Imana itwifuriza kugira ngo twongere tugenzure ibihe neza, twongere tugenzure neza icyo ijambo ry'Imana ryavuze, bityo tubashe gukiza ubugingo bwacu. Ikimenyetso cya gatatu cyavuzwe nk'uko twabisomye, nyuma y'iyi ntambara n'impuha z'intambara twabwiwe neza yuko hagomba kubaho inzara n'ibyorezo. Ese habaye inzara n'ibyorezo byabayeho hagati y'uko Kristo amaze gutambwa ndetse no mu gihe hagati y'uko Kristo amaze gutambwa ndetse no mu gihe hagati y'uko Kristo atambwe no kurimbuka kwa Yerusalemu habaye inzara zidasanzwe zabayeho n'ibyorezo? Ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko byabayeho. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa icyiciro cya 10 chapitre 11 page 28 handitse ngo iki? Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa icyiciro cya chapitre 11 page 28 handitse ngo iki? Ibyakozwe n'Intumwa icyiciro cya 11 cyangwa se chapitre 11 page 28 haranditse ngo Ibyakozwe n'Intumwa chapitre 11 page 20 cyangwa umurongo 28 haranditse ngo nuko umwe muri bo. Ibyakozwe n'Intumwa chapitre 11 verse umurongo wa 28, sorry navugaga page kandi si page. Ibyakozwe n'Intumwa icyiciro chapitre 11 umurongo wa 28 haranditse ngo nuko umwe muri bo witwaga Agabo arahaguruka arahanura abwirijwe n'umwuka ati inzara nyinshi izatera mu isi yose, niyo yateye ku ngoma ya Kilawudiyo. Bantu b'Imana, sinzi niba murimo murakurikira. Ese turi hamwe? Ndifuza kureba niba hari abantu bakurikiye kugira ngo tubashe gukomeza. Ndebe niba internet wenda hari itaturogoye cyangwa se nta kindi kibazo cyabayeho. Okay, ndabona comment harimo abakurikiye, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nabonaga abari abantu bari kumamagara ngira ngo wenda hari ikibazo, ariko ndi kubona mukurikiye rwose, Imana ibahe umugisha. Okay, great. Murabona hano ko mu Byakozwe n'iki cya 11 umurongo wa 28 ijambo ry'Imana ritweretse neza yuko habayeho intambara ku ngoma y'umwami witwa Kilawudiyo. Murabibona niko baratubwiye ngo nuko muri bo witwaga Agabo arahaguruka arahanura abwirijwe n'umwuka ati inzara nyinshi zatera mu isi yose, niyo yateye ku ngoma ya Kilawudiyo. Murumva ko ku ngoma ya Kilawudiyo hari inzara yabayeho. Murakoze kubwa comment rwose, murakoze. Namaswi ubona yuko mukurikiye, hari abantu bamagaraga kenshi cyane, ngira ngo ntabwo cyigisho kiriho, ariko ndabona comment ndimo ndazibona rwose, ndimo ndazibona Tabaro, ndimo ndazibona Musisi, ndimo ndazibona Charles, ndimo ndazibona Felicien, Jeannette, Gaston n'abandi. Murakoze rwose, reka ndekere to name a few. Murabona yuko ijambo ry'Imana no Byakozwe n'Intumwa bitweretse yuko Kristo amaze gutambwa ndetse na mbere yuko Yerusalemu isenywa,
ku ngoma yitwaga Claudio wari uyoboye, batubwiye ko hari intambara, hari inzara yagenje gute, hari inzara yabayeho. Rero byose biratwereka yuko ibyo Kristo yari hano byagomba kugenza gute, byagombaga gusohora. None se ni iki mwuka w'ubuhanuzi utubwira ku byerekeranye n'iyi nzara yabayeho? Ese yaba ari inzara isanzwe nk'uko abantu bajya bagira inzara bakabura ibyo kurya? Ijambo ry'Imana tubwira neza yuko yari inzara irenze inzara zisanzwe, yari inzara idasanzwe. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ku cyiciro cya mbere kuri paji 27 haranditsemo abantu ibihumbi byinshi barimbuwe n'inzara n'icyorezo, byasaga naho impuhwe n'urugwiro bitakiriho. Abagabo basahuraga abagore babo, n'abagore bagasahura abagabo. Washoboraga kubona abana bashikuza ibiryo mu minwa y'ababyeyi babo babaga bageze mu zabukuru. Urumva iyo ari inzara isanzwe? Iyi ntabwo ari inzara isanzwe, iyo ari inzara ifitanye isano ikomeye cyane n'ubuhanuzi. Ibaze inzara yatumaga abagabo bima abagore babo, n'abagore bakima abagabo ibyo kurya, ndetse kugeza ubwo ababyeyi bashikuraga abana ibyo kurya mu kanwa, n'abana bagashikura ibyo kurya mu kanwa k'ababyeyi babo babaga bashaje. Mu gitabo cyitwa Amaganya ya Yeremiya ku chapitre ya 4 ku murongo wa 10 batubwira, nababwiye nimugoroba twari tubonye ko igitabo cy'Amaganya ya Yeremiya ari igitabo cyanditswe Abisirayeli baramaze Nebukadinezari yaramaze gusenya umurwa wabo, kuko bari bari maganya, bari bari mu bararira. Cyitwa Lamentation. Bafashe abana bibyariye barabateka, baba ibyo kurya byabo igihe umukobwa w'ubwoko bwanjye arimbutse. Ubwoko bw'Imana, murabona ukuntu ibintu bibabaje. Ahantu abagore bafataga abana bibyariye bakabateka, kandi mu gitabo cy'Intambara Ikomeye batubwira yuko ibyo bintu byabaye ari ipicano cyane y'ibizaba muri kino gihe cyacu. N'ubu ngubu isi irimo irategura gahunda, isi irimo iragenda itunganywa cyangwa se ishushanywa mu buryo buzatuma abantu bazagira inzara irenze yabaye mu gihe cy'irimbuka rya Yerusalemu bwa kabiri. Intambara Ikomeye chapitre ya mbere paji 27 haranditsemo inzara yacaga ibintu cyane ku buryo abantu bageze aho barya impu zo ku mikandara yabo no ku nkweto zabo na sandare, ndetse n'impu zabaga ziri ku ngabo bikingiraga ku rugamba. Abantu benshi bageragezaga gucika mu ijoro bakajya gusoroma ibyatsi byo mu gisambu cyameze hanze y'inkike z'umujyi. Nubwo benshi bafatwaga bakicwa n'urw'agashinyaguro, kandi akenshi n'ababaga bagarutse amahoro bamburwaga ibyo babaga bakusanyije, biyemeje guhara amagara yabo. Abari bafite ubutegetsi bakoraga abantu ibikorwa bya kinyamaswa n'icarubozo kugira ngo bambure abo bashonji ibyo kurya bike cyane babaga basigaranye bashoboraga kuba barahishe. Mwibaze aka gahinda abantu bagirirwaga. Ibaze kuba ubashije kuva mu murwa ukajya gutora ibyatsi, wamara no kubigeza mu murwa ugarutse ugahita ubyamburwa, ndetse ukicwa agashinyaguro, ukicwa ugakorwa iyicarubozo. Ibi bintu byose byabanjirije icyitwa ikizira cy'umurimbuzi. Nubwo inzara yaje ntabwo aricyo cyari kizira cy'umurimbuzi, nubwo intambara n'impunzi z'intambara zaje ntabwo aricyo cyari kizira cy'umurimbuzi, nubwo inzara n'ibyorezo byaje ntabwo aricyo cyari kizira cy'umurimbuzi. Turacyarimo turagana ku byabanje ku kizira cy'umurimbuzi, tugana ku cyitwa ikizira cy'umurimbuzi nyakuri. Ikindi kimenyetso cya kane cyabaye, ijambo ry'Imana ryatubwiye ko hagomba kubaho ibishyitsi cyangwa se ibishyitsi bikomeye. Uyu munyamateka n'ubundi w'umuromani witwa Tacitus mu gitabo cyitwa Annals of Tacitus yavuze ko habaye ibishyitsi bikomeye byabereye ahitwa Amapiya na Phrygia na Campania na Laodicea na Pampe, kandi ibishyitsi byose byabaye mbere y'uko Yerusalemu irimburwa. Murumva ko byari ibishyitsi bidasanzwe. Ubwo yandikaga kuri kimwe muri ibi bishyitsi, uyu munyamateka w'umuromani yaranditsemo amazu menshi yagiye arigizwa n'ibishyitsi byisubiranagamo kenshi cyane, kandi uko ubwoba bwiyongeraga niko abanyantege nke bicwaga no guhangayika. Hari bamwe bicwaga n'ibishyitsi, abandi bakicwa no kugenza gute no guhangayika kubera ibyo bintu bidasanzwe byabaga. Ibishyitsi byasimburanaga hirya no hino, ibishyitsi ku magishyitsi cyabaye hano, ibishyitsi byabaye hano, ibishyitsi byabaye hano. Murebe ibishyitsi biri kwa muri Philippines, murebe muri Korea, murebe akaga, murebe imyuzure irimo iragenda izanwa bitewe n'ibishyitsi birimo biragenda biba hirya no hino hamwe na hamwe. Ese ahari ntabwo twebwe ibirimo biragenda biba? Murebe inzara idasanzwe irimo iragenda iba, murebe iby'intambara zirimo ziragenda ziba, murebe Ethiopia, igihugu bivuga ko kitigeze kigira intambara cyangwa kitigeze kinakolonizwa. Murebe uburyo hari intambara, hari civil war irimo iraba muri Ethiopia uyu munsi ubwo turimo turiga kino cyigisho. Murebe hirya no hino, murebe Amerika, igihugu cy'umudendezo kivuga yuko ari igihugu kirengera demokarasi.
aho perezida abasha kwanga kuva ku butegetsi ndetse akaba hari kubaho imyigaragambyo bashyigikiye Trump abandi bashyigikiye Biden kugeza ubwo harakekwa yuko hashobora kuba cyitwa civil war muri Amerika. Ibi byose biba biraganisha ku cyitwa ikizira cy'iki, ikizira cy'umurimbuzi kigomba kubaho ndetse niba tutarimo turagenda tugikozaho imitwe y'intoki. Ikimenyetso cya kane cyabayeho haranditsemo, umunyamateka witwa Ellicott yaranditsemo, byashoboka ko amateka y'isi nta gihe higeze habaho ibishyitsi bidasanzwe nk'ibyabayeho hagati na nyuma yo kurimburwa kwa Yerusalemu, no kubambwa kwa Yesu no kurimburwa kwa Yerusalemu. Uriya munyamateka witwa Flavius Josephus mu gitabo cye cyitwa Wars of the Jews cyangwa se intambara z'abayahudi yaranditsemo, habayeho umwuzure udasanzwe utunguranye nijoro, wuzuwemo umuraba n'umuyaga mwinshi wari uvanze n'imvura nyinshi, harimo ibirabyo byinshi n'inkuba ziteye ubwoba, huzuyemo n'umuvumba n'ukwivumbagatanya kw'isi guturutse ku mitingito. Murabona ukuntu ibintu byose byagendaga biherekerana. Maze iminsi nkurikira amakuru, mu mezi atageze ku mezi 6 Nyabugogo hamaze kuba inkongi z'umuriro zingahe? Mu mezi atarenze amezi 6 Nyabugogo hamaze kubaho inkongi z'imiriro zingahe? Ndifuza kubona igisubizo kugira ngo wenda gato tutareba iby'ahandi tukirengagiza ibyo Imana irimo iratwohereza nk'imiburo kugira ngo dufate ibyemezo. Hano imvura ndi kumva itangiye kuba nyinshi irimo n'inkuba, ari nabyo turimo turasoma n'ubundi natwe hano. Sinzi niba nimwumva muda network ikiriho, musenge cyane, basabye inkunga y'amasengesho kugira ngo network ikomeze ibe stable kugira ngo tubashe gusoza icyigisho cyacu, kuko imvura ikomeje kuba nyinshi. Murimo muranyumva? Okay, amen. Mukomeze musenge, basabye inkunga y'amasengesho kuko hano hari imvura nyinshi n'imirabyo n'inkuba, abahazi bazi no bimeze. Reka dukomeze. Tumaze kureba umunyamateka Josephus yarimo aratubwira ati muri icyo gihe Josephus yatubwiye mu gitabo cyitwa Wars of the Jews cy'intambara z'abayuda, habaye umwuzure udasanzwe utunguranye wa nijoro. Muri umwuzure muri Philippines uyu munsi, murebe imyuzure iri hirya no hino, murebe imiyaga ya za Katarina imaze ibyo yakoze muri Amerika mu minsi ishize, murebe inkongi z'umuriro ziherutse gutwika igice kinini cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse wagarukiye no ku nzu Ellen White yari atuyemo. Ibi bintu byose batubwiye ko byabayeho kandi byari itangiro ryo kuramukwa. Josephus amaze kubona ibi byose yanditse avuga ko ari ikintu kidasanzwe cyari kigiye kuba kuri Yerusalemu, maze yandika amagambo adasanzwe aravuga ibi bintu byari ikimenyetso cyerekana ko abantu bari bagiye kurimburwa, ko gahunda zo mu isi ntabwo zari zikiri kuri gahunda, ku buryo ibi byerekaga buri muntu wese yuko hari ibyago bidasanzwe bigiye kugenza gute, bigiye kuza kuri Yerusalemu, bwoko bw'Imana. Ese twebwe ibintu birimo birabaho muri kino gihe murabona ari ibintu bisanzwe cyangwa birimo biratwereka ko ari ikintu kidasanzwe kigiye kubaho mu isi? Ndabwiza ukuri, muri buri gihugu cyose hari ibintu bidasanzwe birimo biraba, nta kabuza birimo birereka buri muntu wese ubereye maso ubugingo bwe ko ari ikintu kidasanzwe kigiye kuba. Ntabwo kizaba mu gihugu kimwe, ahubwo kizaba ku isi yose. Hari amakuba adasanzwe yabayeho, turasoma muri Mariko 13:8. Mariko 13:8 haranditsemo, ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami, hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi, hazaba n'inzara n'amakuba. Muri Bibiliya yitwa King James Version baretse ngo hazaba social unrest. Ibyo bizaba ari itangiro ryo kuramukwa. Bakoresheje ijambo ryerekana yuko ari social unrest, ntabwo bakoresheje iryo jambo nyirizina, ariko urebye wasanga ijambo ryakoreshejwe. Reka dusome muri King James Version muri Mariko 13:8. Niyo Bibiliya yegereye cyane ubusobanuro bw'ikigiriki n'igiheburayo. Muri Mariko 13, Mariko 13:8 muri Bibiliya yitwa umwami Yakobo baranditse ngo, for nations shall rise against nation, ishyanga rizatera ubwami buzatera ubundi bwami, and kingdom against kingdom, n'ishyanga ritera ishyanga, and there shall be earthquakes in diverse places, and there shall be famines and troubles. These are the beginning of sorrows. Amakuba bavuzemo hano ni social unrest. Nuko abaturage bazanirwa kwihanganira ibintu bizaba muri leta zabo
bityo batangize icyitwa intambara intambara ziri hagati y'ishyanga n'indi shyanga. Nabahaye urugero kuri kuba muri Ethiopia mu gitabo cy'intambara ikomeye kuri chapitre ya 20 kuri page 25 batubwira ko byari bimeze imbere y'uko Yerusalemu irimburwa. Haranditse ngo abantu ntibari bagitekereza. Abantu bari kugenza gute? Abantu bari bagitekereza, bari bararenze igaruriro, basigaye bayoborwa n'ibibajemo n'ibisazi, babaye aba Satani mu bugome bwabo, mu miryango no mu gihugu cyose, mu bantu mu nzego zo hejuru n'abo mu zo hasi. Hari rero kutizerana, kugirirana ishyari, kwangana, amakimbirane, ubwigomeke ndetse n'ubwicanyi. Nta hantu na hamwe hari umutekano. Abari inshuti ndetse n'abari bafitanye isano baragambaniranaga. Ababyeyi bahoteraga abana babo, abana bagahotera ababyeyi. Abategetsi b'iryo shyanga ntibari bagishoboye kwiyobora ubwabo. Aya magambo murumva adasanzwe. Aya magambo ntabwo asanzwe. Aya magambo ntabwo asanzwe kubera iki? Kuko ijambo ry'Imana riratwereka yuko abantu bageze ubwo biyobora. Ese muri kino gihe abantu bashaka kuyoborwa n'ijambo ry'Imana cyangwa abantu bari kwiyobora? No muri kino gihe abantu barumva kwiyobora ari byo byiza. Abantu ngo ntibari bagitekereza. Abantu bakoraga ibintu bidashingiye ku ijambo ry'Imana, kandi abantu bari barabaye nk'abasazi. Satani yari yazanye umwuka wo kutizerana hagati y'imiryango. Ese kambabazi muri kino gihe abantu barizerana? Mugenzi murabona abantu b'Imana bizera no mu bantu b'Imana, n'abantu b'Imana ubwabo ntabwo abantu bakizerana. Abantu baragambanirana nk'uko babitubwiye yuko abantu bari bageze kiriya gihe bagambanirana. Abantu barajya inama mbi, abantu baragambanirana, abantu nta n'ukifuriza undi icyiza. Bwoko bw'Imana, ndagiye mbabwire yuko ukuntu byari bimeze mbere y'uko Yerusalemu isenywa niko no muri kino gihe byari bimeze. Ibintu byose byabaye ubwo Yerusalemu yari igiye kurimbuka, kandi ibyo bizongera kubaho na mbere y'uko isi yacu irimburwa vuba bidatinze. Excuse me. Yesu yari yavuze ko ibingibi byose byatangira ryo kuramuka. Ubwo igihe cyo kurimbuka kwa Yerusalemu cyari cyegereje. Niba ibyari itangira ryo kuramuka, igihe cya Yerusalemu noneho cyo kurimbuka, igihe cyo kuramuka nikigera, byagomba kuba bimeze gute? Ibintu byose byabaye twamaze gusoma haruguru byagomba gushyirwa ku bwoko bw'Imana. Ibibazo by'inzara, ibibazo by'intambara, ibibazo by'amakimbirane, ibibazo bya social unrest, ibibazo byose twasomye kugakira ku 8 byagomba gutabishyirwa ku bwoko bw'Imana. Byagomba gutabishyirwa ku bwoko bw'Imana. Niyo mpamvu ku 9 kubera ko biriya byatubwiye ngo byari itangira ryo kugenza gute, ryo kuramuka. Ku 9 noneho ijambo ry'Imana tubwira yuko byagomba gushyirwa ku bwoko bw'Imana. Ubwoko bw'Imana kandi bwo bwitirirwa yuko ariko bwateje biriya bibazo byose. Mateyo 24:9 haranditse ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Satani azateza aya makuba yose mu mugambi wo kugira ngo abantu b'Imana aho bashyirwaho ingaruka z'ibi byago byose byarimo biragera ku bwoko bw'Imana, kugira ngo ubwoko bw'Imana abe bwo bwitirwa. Bityo abantu bagambanirana kandi bababazwe, ndetse ntabwo ari ukugambanirwa gusa, ahubwo abantu b'Imana bagomba no kugenda bakagenza gute, bakagira igihe bakicwa. Hano imvura akomeje kuba nyinshi cyane, sinzi niba muri kunyumva. Ndifuza gukomeza, ntabwo nifuza guhagarika icyigisho. Niba ijwi muri kuryumva twakomeza. Ndifuza ko mwanyereka ko ijwi muri kuryumva ko signal ndabona imeze neza, kuko imvura ndumva ari nyinshi cyane ku mabati, kandi ntabwo nifuza guhagarika icyigisho. Ese murimo muranyumva neza? Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Satani uri kurwana ariko ntabwo ari umuneshi. Amen. Ararwana kuri internet, ararwana kugira ngo imvura, inkuba, imiyaga, ariko ntabwo tubagarike. Ndikubona ahubwo network yagenze neza cyane kuruta uko byari bisanzwe. Imana ihabwe icyubahiro, kandi abashimira amasengesho yanyu. Mukomeze musenge, Imana ibahe umugisha. Murabona ko Satani yagomba gukoshoka byose kugira ngo ibiriya bintu byose twasomye haruguru kuva ku 5 kugeza ku 8 yagomba kubikora kugira ngo abishyire ku bantu b'Imana. Niba bagomba kubagambanira, murabizi neza yuko ubu ngubu icyitwindaguka ry'ikirere, murabizi neza yuko ubu ngubu kuba imyaka itakera, ibintu byose n'ingaruka Satani agiye kuzabishyira ku bwoko bw'Imana bumvire amategeko yayo, bityo azabe akugambana. N'ubu ngubu murabona iby'akagambane bigenda bibaho. Ubu ngubu hari abantu basigaye bavuga ati itorero rizagira akaga kubera ababwiriza runaka. Ubu hari ababwiriza basigaye bavuga bati aba babwiriza nibo bazateza itorero akaga. Ariko kambabazi, nawe atajya kwandika mu cyamagana yuko itorero rizagira akaga. Ababwiriza barimo baravugwa, bari gushyirwa mu mazina, ababwiriza bari bakavuka.
ese basekuru bababwiriza bari bakabaho? ariko murabona yuko bisa neza yuko ibyahanuwe birimo birasohora. Hari ababwiriza runaka bavuga bati abantu bazateza itorero akaga, mwe kubakurikira, mwe kumva inyigisho yabo, mwe kubashyigikira mu murimo wabo, mwe gukurikira ijambo ry'ibigisha. Ariko wabaza utari ku ikintu bigisha cy'ikinyoma ni ikihe, ukagishaka ukakibura. Ubwoko bw'Imana bwagomba kuzagambanirwa. Nta nubwo ari ukugambanirwa gusa, ahubwo tuzagira n'igihe ngo bazatwica. Tuzangwa n'amahanga yose aduhora izina ry'Imana. Haleluya. Ikibi ni ukwangwa bagorangwa mu inzoga cyangwa wasambanye cyangwa afashe umwana w'abandi ku ngufu cyangwa abanze kwishyura imisoro ya leta. Ariko kwangwa bagora izina ry'Imana nta bisa nabyo nshuti bavandimwe. Ni ugutera ikirenge mu cyo bahose bari bahagazemo. Mbere y'uko Yerusalemu irimburwa, tubona yuko abantu b'Imana bagiye barenganywa. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa chapitre ya 5 umurongo wa 41 haranditsemo izo ntumwa ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe gukorwa n'isoni bazihora iryo zina rya Yesu, nuko ntizasiba kwigisha no kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iminsi yose mu rusengero n'iwabo. Haleluya. Murabona yuko n'intumwa zararenganyijwe, bazijyanye mu rukiko, ariko ntabwo intumwa zigeze zirakara, ntabwo intumwa zigeze zijya guterana amagambo n'abazirenganyaga, ahubwo intumwa ngo zasohotse mu rukiko zigenje gute? Zinezerewe. Haleluya. Zinejejwe nuko bari kuzihora izina rya Yesu, nuko ntizaceceka, ntizasiba kwigisha no kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Kandi zigishaga hehe? Zigishaga mu rusengero, zikigisha n'iwabo mu ngo. Nshuti bavandimwe, ntabwo nubwo abayobozi bavuga ngo muceceke amateraniro yo kuba mu miryango, nta muntu w'Imana ushobora kureka gusenga mu rugo iwe. Nta kindi kintu gituma abantu bajya mu rugo rw'umuntu w'Imana, nta kintu bajya gushakayo. Rimwe na rimwe uzasanga n'abantu b'Imana bafite imibereho yoroheje. Abantu bajya bafata imodoka bakava i Kigali bakajya mu ntara bagiye gusenga, n'abantu b'Imana bimutse wenda bavuye muri za Kigali bari mu ntara bagafata imodoka zabo, abandi bagatega bakazajya kumarayo iminsi. Nubwo bari abantu babasa n'abantu boroheje, ariko baba bagiye gushaka ijambo ry'Imana, kandi iryo jambo ry'Imana rigeze mu mitima yabo. Mbega ukuntu abo bantu basubira mu miryango yabo banezerewe, mbega ukuntu abo bantu basubira mu miryango yabo bumva hari ikintu Kristo yakoreye ubugingo bwabo. Niko n'intumwa zazigendekeye. Ubu ni ubuhamya bwanditse byakozwe n'intumwa. Aba ni abatubanjirije barenganyijwe, ariko ntabwo bizi baceceka kubwiriza ijambo ry'Imana. Ibindi bintu byose itorero ryari ririmo n'amakuba byarafashe bigerekwa kuri izo ntumwa, ariko ntabwo zigeze ziceceka kubwiriza. Imana izemera ko akarengane kabaho kugira ngo tubashe gufata ubu butumwa bwiza, abantu bazaba barinangiye baranze kubwumva, tubushyire abanyarukiko, tubushyire abakomeye bategeze bagira amahirwe yo kugira ngo bajye mu nsengero kumva ijambo ry'Imana. Mbega ukuntu bamwe muri bo bazakizwa n'iri jambo. Gusa ko ijambo ry'Imana rivuga ko n'abandi bazumva ijambo ry'Imana bakumva ryerekeza imitima yabo, bakabura gato gusa kugira ngo bizere, ariko bakinangira. Muntu w'Imana, Imana niguha amahirwe yo kugira ngo urenganywe, we kuzarakara, we kuzaterana amagambo, we kuzafata icyigisho ngo ujye kuri YouTube ujye gusebanya cyangwa gutukana, ahubwo uzashimira Imana yuko ututswe cyangwa urenganyijwe izina ry'Imana, uzishimire yuko ufunzwe uhora izina rya Kristo. Bityo nugira amahirwe ukarekurwa, we kuzaceceka kuvugira ijambo ry'Imana. Nugira amahirwe ukarekurwa, we kuzaceceka kubwiza ubutumwa bwa Kristo, yaba uhawe amahirwe mu rusengero, yaba uhawe amahirwe kuri YouTube nk'uku nguku, yaba uhawe amahirwe y'iwawe mu rugo, we kuzaceceka kubwiza ijambo ry'Imana. Kubera iki? Uzikizanya n'abazakumva benshi. Haleluya. Yesu yari yarabidubwiye yuko tuzarengamo. Muri Yohana 16:1-2 haranditsemo, icyo mbabwira ibyo ni ukugira ngo hatagira ikibagusha. Bazabaca mu masinagogi, kandi igihe kigiye kuza uzabica wese asibwira ko arimo arakorera Imana iki umurimo. Ubu ni ubuhanuzi bwasohoye bwa mbere kuri izo ntumwa zatubanjije. Dusomye ubuhamya bwazo mu Byakozwe 5:1, ariko ubuhanuzi ntibwarangiye. No muri kino gihe cyacu ubuhanuzi buragenza gute? Muri ubuhanuzi burasohora. Mbega ukuntu ari abantu bahagurutse basigaye bafitiye umujinya abantu b'Imana. Abantu b'Imana batigeze bagira ikibwiza na kimwe wenda bigisha abana basebya. Abantu b'Imana batigeze wenda wanavuga ngo hari ikintu kimwe bigeze bakora kirwanya itorero cyangwa se kirwanya umurimo w'Imana, ariko ukareba umujinya abantu bafitiye abantu b'Imana, ukabona yuko n'abatari bo ahubwo ari Satani. Yesu yari yabivuze yuko ibi bizabaho, kandi abantu b'Imana Yesu yarababwiye ati bibabwiriye kugira ngo hatagira ikigenza gute ikibagusha. Bamwe muri bo bazagushwa, ariko abandi ntabwo bazagushwa. Yesu yabivuze mbere yacu kugira ngo nibitugeraho bye kuzagenza gute, bye kuzatugusha. Imana yemeye yuko abatubanjirije bashyirwa mu nkiko, Imana yemeye ko bashyirwa mu nzu za gereza kugira ngo bajye gutanga ubuhamya, babwiriza abo bakomeye batigeze bagira amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana kugira ngo nabo bihane. Ntabwo ari ikibazo kuba abayobozi b'itorero bagufata bakagufunga, ntabwo ari ikibazo kuba abayobozi b'itorero bagufata bakakurenganya, ahubwo tugomba kwibonamo icyiza Imana, ni amahirwe Imana iduhaye kugira ngo tujye kubwiriza. Mbega ukuntu tubirebera muri sanse nk'iyo Kristo yabibonyemo,
bizatuma tugira amahirwe ivugabutumwa rigira imbaraga ridasanzwe. Mariko 13:9 haranditse ngo ariko mwirinde ko bazabagambanira mu nkiko, muzakwitirwa amasinagogi kandi muzahagarara imbere y'abategeka n'abami babamura ngo mubabere ubuhamya. Imana Yesu yavuze yuko ibi bintu byose bizabaho kugira ngo tujye gutanga ubuhamya. Yesu yavuze ko bizabaho kugira ngo tujye kubwiriza ubutumwa bwiza. Yesu yavuze ko bizaba kugira ngo tujye kwigisha, tujye kwigisha n'abantu batigeze bagira amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana. Petero yagiye imbere ya Feliki mu Byakozwe 24 ajya kubwiriza ijambo ry'Imana. Yagiye imbere ya Feliki, imbere ya Agripa ndetse n'imbere ya Augusto ajya kubabwira ijambo ry'Imana, kandi nubwo batemeye ubutumwa ariko bagize amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana. Imana yatanze ubuhamya, Imana yatanze umugabo yuko nubwo bazarimbuka batazarimbuka nk'ikimenyetso cy'uko batumvise ubutumwa, ahubwo bazarimbuka ari uko bizize. Petero nubwo yarenganyijwe, Yesu yemeye ko Petero arenganywa arinzira kugira ngo Petero ajye kubwiriza ubutumwa bwiza Agripa, ajye kubwiriza ubutumwa bwiza Feliki, ajye kubwiriza ubutumwa bwiza n'abariya batware bakomeye. Pawulo we ntabwo abwirije abo ngabo gusa, Pawulo yabwirije agera n'imbere ya Nero. Ijambo ry'Imana rirerekana yuko kano karengane kagombaga kubaho, kandi mu kino gihe cyacu karimo karabaho. Uwo katarageraho nawe nahumure niba ari murongo mwiza w'Imana, nawe ejo se n'umusibe ejo bundi kazamugeraho. Abahagaze mu birindiro neza ntabwo uko byamera kose bagomba kurengaho, uko byamera kose. Ariko nubwo akarengane kagomba kuza, ijambo ry'Imana riratwereka uko tugomba guhagarara. Niba turenganyijwe ubutumwa bwiza, ntabwo tugomba kurakara, ntabwo tugomba kubwiriza, ntabwo tugomba guhangana, ahubwo tugomba kugomeza guhagarara mu murongo w'ijambo ry'Imana, tukabifata nk'amahirwe, tukabifata nka opportunity yo kujya tujye kubwiriza muri za gereza. Ese abantu bo muri gereza bo bari kuzabwirizwa nande? Abantu b'Imana badafunzwe ngo bajyanwe muri za gereza. Ese abayobozi bo mu nkiko bari kuzabwirizwa nande? Abantu b'Imana bafite ijambo ry'Imana by'umwuzuro batajyanwe mu nkiko kugira ngo bajye kubwiriza ubwo butumwa. Ese abakomeye bo mu isi bazabwirizwa nande? Tutagire amahirwe yo kugira ngo tujye kubwiriza ubwo butumwa. Ubwoko bw'Imana ni amahirwe adasanzwe. Bakoreshaga ibishoboka byose, bari bafite umwuka wera. Umwuka wera niwo utumaga bajya kubwiriza ubutumwa, kandi ubwo butumwa bwagiye bwigarura imitima ya bamwe, ndetse nyuma y'igihe gitoya hari bamwe baje kwemera ubwo butumwa. Aya magambo aboneka mu gitabo cyitwa Ubivuzwe byose, icyigisho cya 69 kuri paji 424 handitse ngo ababyeyi bagambaniye abana babo, abana bagambanira ababyeyi babo, abantu batashe mu maboko y'abakuru b'inkiko, abicanyi basoje umugambi wabo, bica abantu nka Stefano, Yakobo hamwe n'abandi bakristo. Ntabwo mugikomeje kunyumva, ndifuza yuko mumbwira yuko ijwi ririmo rirabageraho kugira ngo dukomeze. Haleluya. Ntabwo imvura irimo irarusha ijwi imbaraga. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu aratsinda uko byamera kose, ntabwo ari umurwanye, ntabwo ari umuneshi. Inshuti z'Imana, nibyo twe tumaze kureba. Ese nkanjye ndinde wo kujya kubwiriza umuyobozi w'inteko ishinga amategeko? Nkanjye nabande wo kuzagira amahirwe yo kujya kubwiriza? Nta nubwo ndahura n'umwe muri abo bayobozi. Nawe wigenzure niba wahura n'umwe muri abo ngabo. Ninde muri mwe wahura n'umufundi? Ariko Imana izazana ayo mahirwe yitwa karengane kugira ngo ubwoko bw'Imana bujye kubwiriza. Ese uyu munsi biriho cyangwa ntabwo biriho? Uyu munsi kugambanirwa kuriho cyangwa ntabwo kuriho? Tugomba kubireba muri sanse niyo Yesu yashimye yuko tugomba kunyuramo, kuko ni inzira kugira ngo nabo bayobozi bazabwirizwe ubutumwa. Nk'uko Petero ajya kubwiriza bariya bayobozi, niko natwe Imana yashyizeho iyo nzira kugira ngo tujye kubwiriza. Byashoboka ko iyo Stefano aticwa, Pawulo atashoboraga kuzihana, ariko kubwo kwicwa kwa Stefano, noneho ukuntu Pawulo yavuyemo umubwiriza ukomeye, avamo umwanditsi wanditse inzandiko nyinshi muri Bibiliya yose dufite. Urupfu rwa Stefano kwabaye inzira yo kugira ngo haboneke undi mubwiriza uzasigara ari mu murimo. Mbega ukuntu binejeje, mbega ukuntu Imana yateguye inzira yo kugira ngo ivugabutumwa rizihute kandi ribashe kugira ngo ribyare abandi bantu bazasigara mu murimo, nubwo tuzaba twaravuyemo. Ikindi kintu cya gatandatu cyabayeho ni cyitwa ishungura ryazanywe n'ako karengane. Iri shungura ryagize bamwe, buri muntu yamenye uruhande yarahagazemo. Matayo 24:10 niho tugeze. 10 baranditse niko benshi bazasubira inyuma, bazagambanirana kandi bangana. Murumva yuko ikizatera abantu gusubira inyuma ni iki? Cyangwa gutera abantu gusubira inyuma ni iki? Nakarengane. Reka turebe ingero nkeya cyane z'ako karengane. Urugero
ni Dema. Mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4:10 handitse ngo Dema yaransigiriye kuko akunze iby'iki gihe cya none, ajya i Tesalonike, Kiresikenti nawe yagiye i Galatiya, naho Tito yagiye i Dalumatiya. Murabona yuko Paulo hano yarimo arandika yerekana ukuntu abantu bagiye bamusiga mu murimo. Paulo yaranditse yerekana ukuntu yagiye abantu bamwe bagenda bamusiga bitewe n'uko hagomba kubaho kimeze nk'ishungura. Ndetse Paulo yandika ibyo gufungwa kwe kwa mbere mu rwa kabiri rwa Timoteyo 10:6, ahubwo Timoteyo yaramwandikiye, mwiburana ryanjye rya mbere ntawamagarikiye, ahubwo bose bagenje gute? Abantu twatangiranye umurimo bose barampanye, bose bamvuyeho baragenda. Uyu munsi biratangaje ukuntu hari ababwiriza bahagarara ku ruhimbi bakabwiriza, abapastor bakabakora mu ntoki bati nuko mugaragu w'Imana, nuko mukozi w'Imana, Imana yagukoresheje, bakabaha n'impano yewe bakabaha za Bibiliya, abandi bakabaha za envelope, abandi bakazabaha imyenda bati rwose uzashyire madamu igitenge, uzashyire madamu umushanana. Murabizi wenda nawe ni pastor wakurikiye urabizi ukuntu bajya gushima ababwiriza. Ariko uyu munsi bitewe n'akarengane gato, kuko twe ntabwo twinjira mu karengane nk'uko tuzabireba n'itujya kwiga igihe cy'umubabaro. Twebwe ubu ngubu twinjiye mu gihe cy'umubabaro gitoya, ntabwo twinjira mu gihe cy'umubabaro wagutse. Ariko murebe ukuntu ishungura ryaje, abantu bagahana bagenzi babo, biratangaje. Matayo 24 ni ikibwiza cy'ibihe byose nk'uko twabisoma. Yohana yari yavuze ko abantu n'ubundi bagomba kwangana, kandi abagomba kutwangana ntabwo bari abacu. Yohana 2:19, abo bavuye muri twe icyakora ntibari abacu by'ukuri, kuko iyo bari abacu baba baragumanye natwe. Ariko icyatumye biba bityo ni ukugira ngo bagaragare ko batari abacu rwose. Ibi byo turi kwiga ni byabanje icyitwa ikizira cy'umurimbuzi. Uyu munsi mbere y'uko icyitwa ikizira cy'umurimbuzi gisohora mu buryo buri finale kigaragara, ese ibi bihe turimo byaba natwe bihwanye n'ibi bihe byose byabanje icyitwa ikizira cy'umurimbuzi muri Matayo 24:15? Ndifuza ko musubiza. Murabona kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa nyuma aho tugeze, birahari cyane ntabihari. Buri kintu cyose ujya kugenzura mu itorero ry'Imana wasanga cyaragiye gisohora intambwe ku ntambwe. Yewe n'amatariki ushobora kuyandika ukavuga ngo itariki n'iki ndabona cyarasohoye, itariki iki n'iki cyarasohoye. Ushaka kuvuga igihe abitwa izina rya Kristo baje. Mu Rwanda turamufite mu burasirazuba, waje avuga yuko ari Imana, ndetse akeba mu burasirazuba ahantu hitwa ingobyi ya Edeni. Wenda baza amateka y'itorero mu Rwanda muramuzi, si ngombwa ngo mvuge izina rye. Abaza ayo mateka muramuzi, si ngombwa ngo mvuge iryo zina. Icyo ni ikimenyetso cya mbere. Dushobora kumanuka tukareba iby'intambara n'impuha z'intambara, dushobora kumanuka tukareba iby'inzara, ibyorezo, dushobora kumanuka tukareba byose, kumanuka kujya ku karengane. Ubu ngubu turi mu cyitwa igihe cyo kugambanirana, n'akarengane kazana n'ingaruka zo kugambanira. Ariko ibyo byose Yesu yavuze ati azaba yatangiye kugeza gute byo kuramuka, kuko kuramukwa nyirizina ni igihe kiza cy'umurimbo cyagomba kuba kigejeje gute, gihagaze ahera. Ikimenyetso cya karindwi, abantu b'ibinyoma baradutse, kuko umurongo wa 11 niho tugeze, haranditsemo n'abantu benshi b'ibinyoma bagomba kwaduka bayobye benshi. Abantu b'ibinyoma badutse ni bande rero? Ni abaje bakigisha ubwoko bw'Imana yuko bari mu gihe cy'amahoro nta kibazo na kimwe kirimo. Wifuze byose kuri page 428 paragraph ya 3 haranditsemo abantu b'ibinyoma baradutse koko bayobye abantu, kandi bajyana abantu benshi mu butayu, abapfumu n'abanyabugenge, bavuga ko bafite imbaraga idasanzwe, maze abantu benshi barabakurikira bajyana nabo mu misozi. Ariko kambabaza, muri icyo gihe abantu b'Imana bari barimo cyari igihe cyo kugira ngo abantu babwirwe iby'amahoro, abo cyari igihe cyo kugira ngo abantu babwirwe akaga barimo n'akaga begereje kagiye kubasatira. Buriya cyari ari ababwirizaga akarenga, ari ababwirizaga amakuba n'ibyago abantu barimo banasohoramo, ari n'ababwirizaga amahoro. Buriya abari abantu b'ibinyoma ni bande? Abari abantu b'ibinyoma ni abigizezaga abantu amahoro, nababwiraga abantu ko bagifite igihe kandi ntagiye bari bakigenje gute, bari bagifite. Mu by'ukuri ababwizaga bati turi mu gihe cy'akaga, turi mu gihe cy'amakuba, kandi n'andi makuba arenze adusatiriye. Ntekereza ko abo ngabo aribo bari abigisha bahagaze mu murongo muzima. Hadutse abigisha b'ibinyoma, kandi abigisha b'ibinyoma bayobeje abantu benshi, ndetse abantu benshi cyane. Mu ntambara ikomeye ku cyigisho cya mbere page 25 haranditsemo, nyamara mu buhumyi bwabo no mu kwigerezaho kwabo kuri mu bwirasi, abatezaga ayo marorerwa babwiraga abantu mu ruhame ko badatewe ubwoba nuko Yerusalemu izarimbuka, kuko yari umurwa w'Imana,
kugira ngo bashimangire ubutegetsi bwabo burushaho gukomera, bahaye ibiguzi abantu z'ibinyoma kugira ngo babwire abantu ko bagombaga gutegereza ko Imana izabatabara, kandi ko ibyo babivugiraga mu gihe kandi ibyo babivugaga no mu gihe ingabo z'abaromani zari zigose ingoro y'Imana. Murumva, kugeza ubwo ikizira cyari ryagaza ahera, abahanuzi b'ibinyoma n'abatambyi bakomeje kubwira abantu bati nta mahoro, nta kibazo kiriho, mukomeze muze mu rusengero musenge, mukomeze muzi Yerusalemu, mukomeze mugume mu murwa, mukomeze mwigumire mu mujyi, nta kibazo, igihe cyo kujya mu byaro. Ejo muri kiganiro cyatambutse kuri radio mwaracyumvise. Bantu b'Imana, Matayo 24 n'igihe dusohoyemo dukeneye kubera amaso ubugingo kuruta ikindi gihe cyose. Aya magambo turi kwesoma mu gitabo cyanditswe n'Itorero, haranditse ngo abatambyi bafashe amafaranga bajya kuyagurira n'abategetsi, bajya kugurira abahanuzi b'ibinyoma kugira ngo bizeze abantu amahoro, babwire bati uyu ni umurwa w'Imana, ubu ni ubwoko bw'Imana, abantu kugira bakomeze baze, kugeza n'igihe ingabo zari ziri mu kunguro y'Imana, kugeza ku iherezo abantu benshi bari bakiringiye ko usumba byose azabatabara akabatsindisha abanzi babo. Nyamara Abisirayeli bari barasuzugura uburinzi bw'Imana, bityo rero bari bagifite umurengezi. Mbega Yerusalemu yari babaye, yari ishemwe n'amacakubiri yari yayirimo, amaraso y'abaturage bayo bicanye ubwabo yatembaga mu mayira, mu gihe ingabo z'abanyamahanga zari zirimo zisenya ibihome byayo zikica abasirikare bageje gute, zikica abasirikare bayo. Murabona neza yuko kugeza Yerusalemu ishemwe abantu bakomeje kwiringizwa amahoro. Wa munyamateka w'Umuyahudi witwa Flavius Josephus yaranditse ngo igihe kimwe ubwo Fadus yari umutegetsi wa Yudeya, nibwo hadutse umuntu w'ibinyoma witwaga Teuda, wayobeje imbaga y'abantu benshi, abahamagarira kumukurikira ku mugezi wa Yorodani, kuko yari yabijeje ko ari umuhanuzi, kandi ababwira iby'imbaraga ze. Uwo mugezi awugabanyamo kabiri, maze akababashisha kuwambuka. Benshi bayobejwe n'iryo jambo rya Teuda. Si Teuda gusa, hari n'undi witwaga Bari Yesu uboneka mu Byakozwe igice cya 13:6, muraza kuhasoma. Hari n'umuntu waje wita Bari Yesu, kandi si Bari Yesu gusa, ahubwo Petero agaragaza yuko no muri bino bihe byacu nanone hazongera kaduka abantu benshi b'ibinyoma. Muri kino gihe ngiye kubabwira ikintu kidasanzwe cyanditse mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, kigiye kuzaba, tukitege kuko vuba cyane kigiye kuzaba. Paulo yaranditse mu kabiri bwa Petero 2:1 ngo ariko nk'uko hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisirayeli, abo twamaze gusoma ibyabo, ari Bari Yesu, ari Simoni Magusi cyangwa Simoni w'umukonikoni, ari bari abandi bose twabasomye, ari n'aba Teuda. Abo ngabo Petero amaze kutubwira ati nk'uko abahanuzi benshi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisirayeli, abo twabarangije. Avuga ngo niko no muri mwe hazabigisha b'ibinyoma bazazana rwiheranwa inyigisho zirimo ibice, zizatera kurimbuka, ndetse bazihakana na shebuja wabacunguye, bizanire kurimbuka kugenje gutebutse. Ikintu kigiye kuzaba vuba bidatinze nuko tugiye kuzabona umuntu ugiye kuzaza akiyita Kristo, azaduka akora ibitangaza, kandi muri kino gihe cya corona mu bigaragara yamaze gutegura imigambi yerekana ko agiye gukiza isi. Uwo ngo nta wundi ni ubupapa, agiye kugaragara nk'umukiza w'isi. Mu rwandiko rwe rwitwa Fratelli Tutti nababwiye ko tuzagira umwanya wo kubyiga, kandi ashima n'abavandimwe nabo bagenda babikoraho ibyigisho bitandukanye, nabyo mwazabireba. Nubwo babikozeho ntibizatubuza natwe gukora icyigisho kivuga kuri Fratelli Tutti. Tuzabona uburyo agiye kuzagaragara nk'umukiza w'isi yose. Uwo nguwo bidatinze agiye kuzigaragaza. Ikimenyetso kibanziriza icyanyuma tugana ku musozo kiboneka muri Matayo 24:12, haranditse ngo maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzagenza gute? Urukundo rwa benshi ruzakonja. Urukundo rwa benshi ruzakonja. Ubugome ni ubuhe? Ubugome ni ukwica amategeko y'Imana. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana 3:4 havuga yuko ubugome ari ukwica amategeko y'Imana. Urukundo rwa benshi ruzagenza gute? Ruzakonja. Isi muri kino gihe irimo irazamura amategeko arwanya amategeko y'Imana. Imana ivuze ko abantu batagomba gusambana, Imana ivuze ko abantu batagomba gushyingirana hagati yabo, ari abagabo n'abagore cyangwa abagore n'abagore. Ariko muri kino gihe isi irimo irashyiraho amategeko. Murabona yuko Papa Francis nubwo bamwe babihakanye, ariko n'ibinyamakuru bya Kiliziya Gatolika, harimo nk'icyitwa L'Osservatore Romano, harimo nk'icyitwa Vatican News Network, harimo nk'icyitwa byinshi, byose byagiye bivuga yuko Papa Francis nawe yasabye yuko abayobozi ba leta z'isi bashyiraho amategeko yuko abantu abahuje ibitsina bashyingirwa. Ariko abantu bakabihakana, nyuma bakabihakana kuko bakina icyitwa Hegelian dialectics,
Hegelian dialectic. Ariko bana b'Imana murabona yuko isi irimo irazamura amategeko yo kurwanya amategeko y'Imana gusa. Gukuramo inda Imana ntabwo ibyemera, ariko isi ndetse n'itorero ryacu ry'Abadventiste ryo ndi kuvuga naryo rifite inyandiko ryasohoye byerekana yuko ibitaro byacu bashaka gukuramo inda nta kibazo. Ni ibibazo bikomeye ndetse byanashyize mu kaga umwe mu bayobozi bakuru b'itorero ryacu witwa Mark Finley, yabivuzeho bimutera ikibazo gikomeye cyane, nawe asa n'ugaragaza yuko ashyigikiye gukuramo inda. Ibyo ngibyo abantu mukurikira, niba mujya mukurikira ubuhanuzi cyangwa mujya mukurikira cyane ibintu by'itorero ryacu mwarabibonye. Rero kubera kwica amategeko y'Imana, urukundo rwa benshi ragenza gute ruzakonja. Mubona yuko amategeko isi irimo iragenda ishyiraho ni amategeko yo kurwanya amategeko y'Imana. Ibyo bintu bizatuma urukundo rugenza gute, urukundo rukonja. Ariko nubwo bimeze bityo nta kizahagarika ubutumwa bwiza kugenza gute, ubutumwa bwiza kubwirizwa. Uwo murongo wa 14 handitse ngo kandi ubutumwa bwiza bwami buzigishwa mu isi yose ngo bwamiza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ikagenza gute ize. Ndabagira mbamenyeshe yuko mbere yuko ikiza cy'umurimbuzi cyiza, mbere yuko ingabo z'Abaroma ziza kugota umurwa w'Imana, ubutumwa bwiza bwarabwirijwe. Dufite ubuhamya buboneka wa Kolosayi igice cya 23 yuko ubutumwa bwiza bwabwirijwe, ubutumwa bwiza bwarigishijwe. Baranditsemo niba mukoma byo twizera mubatswe neza ku rufatiro mutanyeganyega kandi mutimurwa ngo muvange mu byiringiro biheshwa n'ubutumwa mwumvise bwabwirijwe mu byaremwe bwose bari munsi y'ijuru, aribo njyewe Pawulo nahindukira umubwiriza wabo. Murivuga ko Pawulo abwije ubutumwa bwiza kandi abubwiriza mu bari munsi y'ijuru bose. Bavuga bari munsi y'ijuru bose kubera ko Europe cyangwa se yitwaga niyo babonaga Europe na Asia niyo bafataga nk'isi yari iriho, ndetse n'ibihugu bike bya Afurika, kuko ibindi bihugu byinshi byo muri Afurika ntabwo byari bizwi, ndetse n'ibihugu bya Amerika yo yari itaranavumburwa muri icyo gihe. Abaroma 1:8 hatubwira yuko naho habwirijwe ubutumwa bwiza. Irya mbere mwese bashima Imana yanjye muri Kristo kuko kwizera kwanyu kwamamaye mu isi yose. Murabona ko Pawulo kwandika yuko mu isi yose nicyerekana ko ubutumwa bwari bwarabwirijwe mbere y'uko Yerusalemu igenza gute, mbere y'uko Yerusalemu irimburwa. Ubu rero tugeze ku nsanganyamatsiko yacu, tugeze ahantu noneho nyirizina abenshi bafitiye amatsiko, kandi tugiye kuzafungura turebe ikizira cy'umurimbuzi ni ikihe. Hano tugiye gusoreza icyigisho cyacu muri kano kanya. Matayo 24:15 niho tugeze ko twarebaga ibyabanjije ikizira cy'umurimbuzi kugira ngo tumenye tuti ese ibi byose twagiye tubinyuramo intambwe ku ntambwe kuva ku cyambere kugeza ku cyanyuma. Ndabashikanye ko byose tumaze kubinyuramo kandi neza cyane. Byose tumaze kubinyuramo. Ugenzuye ahantu kuzengurutse, ukagenzura ku binyamakuru, ukagenzura ku bitangazamakuru, wabona neza yuko buri kimwe byose tumaze kubinyuramo neza cyane. Tugeze rero ku kizira cy'umurimbuzi. Hano tugiye gusoza icyigisho cyacu. Matayo 24:15 handitse ngo ariko ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera. Ariko muzabona ikizira kirimbura cyane n'umuhanuzi Daniel gihagaze ahera, ubisoma byitondere. Mubona yuko kino kizira cyane n'umuhanuzi Daniel biradusaba kugira ngo tugisobanukirwe. Ntabwo tujye kukiga ko murabona ko isaha twihaye tumaze kuyuzuza. Ntabwo kujya dusobanukirwa ikizira cy'umurimbuzi, biradusaba kwiga igitabo cya Daniel. Ikizira cy'umurimbuzi gifite ibintu bine bikiranga. Icya mbere, ikizira cy'umurimbuzi kiragaragara kuko Yesu yaravuze ngo ubwo muzabona. Ubwo ni ikizira umuntu abasha kurebesha amaso, yego cyangwa oya? Yego rwose. Ubwo muzabona iki kizira cy'umurimbuzi, ikizira kiragaragara. Ikizira cyiswe ikizira cy'umurimbuzi, iki kizira cyahanwe n'umuhanuzi Daniel, kandi iki kizira kigomba guhagarara ahera. Murakurikiye bantu b'Imana? Mubona neza yuko iki kizira cy'umurimbuzi cyahanwe n'umuhanuzi Daniel. Ibyo kizira cy'umurimbuzi nicyo tuzacukumbura, tuzareba ikizira cy'umurimbuzi ni ikihe. Tujye kuzareba ikizira cy'umurimbuzi ni ikihe kandi kuki aricyo kizira cy'umurimbuzi. Kubera iki kizira cyiswe icy'umurimbuzi? Ese icyatumye iki kizira cyitwa ko aricyo cy'umurimbuzi ni ikihe? Kubera iki kizira tugomba kukiga muri kino gihe? Ese iki kizira kubera niki kiduhamiza ko ikizira aricyo cy'ukuri koko? Imana idufashe kugira ngo ubwo dukomeza kwiga ijambo ryayo, Imana ikomeze gufungura imitima yacu. Dawidi kuko yifuzaga ati ndifuza kubika ijambo rya mu mutima wanjye kugira ngo gucumuraho, ndifuza yuko ubwo twimbika, ubwo ducukumbura, ubwo tukomeza kujya mbere, Imana ishaka kudusobanurira iby'ijambo ryayo. Iki kizira cy'umurimbuzi tubereye ko kugira ngo tugisobanukirwe birasaba kwiga igitabo cya Daniel. Nitwe igitabo cya Daniel iki kizira tuzagenza gute? Tuzakibona kuko ikizira kiragenza gute? Kiragaragara.
Imana igufashe kugira ngo ukomeze kubera amaso ubugingo bwawe kandi ukomeze gutera intambwe igana ku gusanga Kristo no kugirana isano yisumbuye hagati, ukomeze gushimangirira isano ufitanye na Kristo. Nibyo ngusabira, nanjye nsabira mu izina rya Yesu, amen. Reka twicishe bugufi maze dusenge. Mana yacu, Mana dukunda, tugushimiye ijambo ryawe, tugushimiye ko tubonye ibyabanjije icyiza cy'umurimbuzi. Iyo abantu baza kuba bareze igitabo cya Daniyeli neza, baba barokoye ubugingo bwabo. Natwe muri kino gihe turakwinjiza kugira ngo ubwo tugiye kwiga icyiza cy'umurimbuzi tumenye ngo ni ikihe ndetse aho gihagaze ni hehe muri kino gihe dusohoyemo. Utubere maso kandi tubashe kugira ngo nyuma yo gusobanukirwa dufate icyemezo gikomeye, aricyo cyo kugira ngo tukwiyegurire biruseho. Twifuza kuzabana nawe mu bwami bwawe, ntabwo twifuza kuzarimbuka. Turagusabye kugira ngo utubashishe kugira ngo tukwiyegurire kandi twirundure muri wowe. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Mwami Imana ibahe umugisha kandi Imana ibarebe neza. Imana ikomeze kurushaho kutunezeza mu ijambo ryayo. Nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Ejo nk'uko nababwiye harimo impinduka, ntabwo tuzigira ku masaha asanzwe, ahubwo tuziga mbere gato, tuziga saa 12 ku isaha yo mu Rwanda kugera saa 1. Imana ibahe umugisha, na hejo. Murakoze.